Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bavandimwe b'Abayisilamu, dukomeze isomo ryacu mu ijuzu rya Alqaidatu Nuraniya, isomo rya cyenda niryo tugezeho bita Adarusu Atasiu. Isomo rya cyenda, tadribatun ala tanwin, ngo ni imyitozo ku isomo rya tanwini twabonye. Atanwin muzi ko ari fatatain, kasratain, dhammatain, wa ahrufu almaddi thalatha, ndetse na hurufu maddi ko ari eshatu. Za nyuguti zikoreshwa mu butinde ni izihe? Ni alifu na wawu na ya. Izo ni inyuguti zikoreshwa mu gihe ugiye gukurura inyuguti cyangwa se kuyizamura, hamwe na wa harufayi lin, ni inyuguti za lin, inyuguti zoroshye. Harufayi lin ni wawu ndetse na ya, igihe zabanjirijwe n'inyuguti ifite iki? Fatha. Reka dutangire rero twihuse. Iri ni isomo, ni agakari ka mbere, uburyo bahigi. Murabona ijambo hamza ifite na alifu. Iyo alifu yisobanuye ko ari ukuzamura iyo hamza, ukayizamura hejuru, ugira uti hamza fatha alif sukun a, mim fatha ma, ama, nun fatha na, wayifatanya amana. Urumva ngaho amana. Dukomeze. Murabona hamza na alifu ugomba kuzamura, nawe ifite fatha hamwe na alifu saghira. Hamza fatha alif sukun a, wawu fatha alif saghira wa, nuko ati wawu na fatha na alifu saghira, ako kari hejuru ka alifu saghira. Iyo ya ntago tuyisoma ya, kuko nta kintu ifite, turabira alifu saghira. Iyi alifu saghira iri imbere niyo ituma tuzamura wa, tugasoma ngo a wa, a wa. Urumva? Dukomeze. Hamza fatha alif sukun a, nun kasrani ani, ya fatha ya, aniya, ta kasratin tin, aniyatin. Iri jambo basoma ngo aniyatin. Dukomeze. Murabona iyi hamza ifite kasra na ya saghira, rya somo twabonye ubushize, ndakeka ni isomo rya munane, ya saghira. Hamza kasra ya saghira i, lam fatha alif saghira la, wayifatanya utu tubiri i la, fa kasra fi, ilafi. Ubwo iri jambo risomwa ilafi. Dukomeze. Hamza fatha ya sukun ay, iyi ni lin, harufu lin, ay, nun fathana aina, aina. Dukomeze. Ba kasra bi, ha kasra ya saghira hi, wayifatanya bihi. None murabona ahangaha jimu na alif ifite madda, jimu na alif ifite madda. Iyi madda mubona nkuko twayibonye mu isomo rya gatatu, iyi madda iri ku nyuguti biba bigomba, biba bisobanuye ngo ugomba kuyizamura cyane cyane birenze kabiri, aho usoma ngo jim fatha alif madja, jim fatha alif madja, hamza fatha a, jaa. Ubwiriza iri jambo usoma ngo jaa. Dukomeze. Hano murabona jim ifite kasra na alif ifite akazero hejuru. Iyo alif ifite akazero hejuru yo ntago tuyisoma, ako kazero karatubwira ati ngo ntuzamure, iyo alifu nta kimaze aho ngaho, ntago tuyisoma, ahubwo tujya kuri ya ifite madda. Iyi madda iya turayikurura cyane, dusoma ngo jim kasra ya mad ji, ni. Jimu ifite kasra wateranya na ya ifite mada ugakurura ji. Hamza fatha a, ji a. Dukomeze. Jim dama wa sukun ju. Iyi ni mad. Iyi wawu kuva yabanjijwe n'inyuguti ifite dhamma turakurura ju. Jim dama wawu ma, jim dama wawu sukun ju. Ain kasratain in ju'in. Ubwo iri somo dusoma ju'in. Dukomeze. Kha fatha li, kha fatha wawu sukun jaw, kha fatha wawu sukun khaw, fa kasratain fin khawfin, khawfin. Dukomeze. Kha fatha ya sukun khay, ra damatain run, ra ifite damatain khayrun. Dukomeze. Dal fatha alif sukun da, waw dama waw saghira u, daw, dal dama du, Dawudu. Aha birumvikanye Dawudu. Bo dukomeze umundi tugiye gukomeza gusoma nk'ibisanzwe kuko kugira ngo audio itaba ndende ndanagira ngo ahangaha bisobanuke neza inshallah. Dukomeze dusome. Dhalika radu radu shaa, bivuze ngo shin fatha alif mad sha, hamza fatha a shaa, mim fatha alif saghira ma, lam kasra li mali, kaf kasra ki maliki. Dukomeza nga shin fatha ya sukun shay, hamza kasratain in shay'in. Iri amasoma shay'in. Ta fatha ghain, ta fatha ta, ghain fatha alif saghira gha, wayifata bikaba tagha. Dukomeze. Ta fatha ta, ghain fatha waw sukun ta, ghain fatha waw sukun ghaw, bikaba taghaw. Dukomeze. Ta fatha ya sukun tay, ra fathatain ran tayran. Dukomeze. Ain fatha alif sukun a, dal kasratain din adin, adin. Dukomeze. Ain fatha a, lam fatha alif saghira la, ala. Iri nasoma ainun fihi qala qawlun. Impamvu ndari guhinjira ubundo kugira ngo itaba ndende. Kana kaidan kaifa lawhin laisa malan naran ma'in. Ni mim ifite mim fatha alif mad ma, hamza kasratain in ma'in, wailun yaumin yarawhu. Hano bahiji ya fatha ya, ra fatha ra, ha dama waw saghirahu, yarawhu. Dukomeze. Hasidin hafidhun dafiqin shahidin abidun. Kugira ngo audio itaba ndende kuko ni byinshi. Ibi byose rero mubona basoma ain fatha alif mad a, hamza kasra i a i, lam fathatain lan a ilan, ghasiqin nasirin walidin, a'udhu, hamza fatha a, Ain, ain dama waskun u, au, dhal dama dhu, a'udhu. Uku ni uguhija. Hano handitse akido, yakhafu, yadahu, yuqalu, tara, turaban, hisaban, subatan, sirajan, salamun, shidadan, sharaban, sawaban, ta'amin, azabun, ata'an, ghutha'an. Turi gusoma kugira ngo audio zitaba ndende. Kitaban, kiraman, libasan, lisanan, ma, ma'aban. Hano bahiji mim fatha ma, hamza fatha alif sukun a, ma'a, ba fataten ban, ma'aban, mata'an, mutta'in, ma'ashan, mafazan, mihadan, nabatan, wifaqan, thuburan, rasulin, shuhudun, qu'udun, wujuhun, athimin, alimin, basiran, khabiran, rahiqin, rahiqin. را فتح را، حا كسر يسكن حي، رحي، قاف كسرة قن، رحيق، شهيد، عظيم، قريبا، كريم، مجيد، محيط، نعيم، يتيما، يسيرا، رويدا. هنسمع رويدا، قريش، عيشة، عيشة. هنسمع عين كسر يسكن عي، urakur عي، شين فتحة شا، عيشة، تا كسرة تن، عيشة. Hano soma ngo al-maw'udatu, al-maw'udatu. Kano gahinduka ka a, kuko nta nira iyo kari kumwe na lam kahinduka ka a. Al-maw'udatu, mawdu'atun, mawazinuhu, mawazinuhu yawma idhin. Naam, iri ni isomo rero dusoje rya tadribat ala tanwin wa harfai thalath al-mad wa harfai lin insha Allah. Ubwo tuzakomeza ubutaha.